ngo umuhungu udafite amafaranga jya kwa mama, umukobwa udafite nyashi jya kwambara. Abakobwa ko bariyangara ngo umukobwa udafite nyashi ngo arajya kwibagisha, noneho ngo ntabwo ajya kwambara. Ibintu byaje mbahera, aba bakobwa mbona nanjye utambutse utarebye iyi video noneho waba ununguye. Iyi video igiye kugaruka ku bakobwa bateye neza bafite nyashi. Ubwo ba nyashiresi mwihangane, turacyari kumwe namwe, ndabazanira kanyu. Iki kiganiro kuri Retina twabateguriye ni abakobwa bateye neza bafite nyashi. Uza ku mwanya wa 10, uza ku mwanya wa 9, ihera ijisho nkandira subscribe twimanukira. Uracyari kumwe nanjye Lilibi Osama. Ku mwanya wa 10 turahasanga Sasha Kate. Sasha Kate ubundi amazina ye ya nyayo yitwa Sandrine Agasaro. Uyu mukobwa wamenyekanye nk'umuhanzi ariko wabikoze kera akaza kubivamo, ubu akaba yibereye mu bucuruzi, arimo acuruza imyenda. Ariko ejo bundi amakuru yaje gutangazwa n'abantu batari bake, yacicikana kuri YouTube channel yigeze yaje kugaragara aryamanye n'umukobwa mugenzi we, muri makeri yabaye umulesbienne. Ariko nibimukuraho ko nawe ari mu bakobwa bagaragara neza bateye neza. Sasha Kate aho yari umuhanzi yigeze no gusohora, yasohoye indirimbo ya kudeta yakoranye na Bulldog, bakoranye muri 2012. Uyu mukobwa nawe ari mu bakobwa bateye neza, aza ku mwanya wa 10. Twimanukira umwanya wa 9 turasanga Marina Debora. Mutagira ngo mvuze Marina Debora ngo bitewe ko yibagishije, kuko Marina Debora byaje kugaragara ko ngo yari ibihuha, kuko yaje kubisobanura avuga ati ibyo ni ibihuha. Mu rugero igitaramo yakoreye iri Rubavu nabyo yaje kubitangaza ko harashize iminsi bavuga ko Marina ari hafi no gupfa, kumbe Marina watangaza ko ngo yararwaye malaria. Ariko Marina murabona ko nawe ni umukobwa uteye neza, umukobwa uvugwaho gukundana n'abahungu nabo b'abastari, aho yakundanye na Badrama, Ivan Muzika. Uyu nawe ari mu bakobwa bateye neza, aho akurikiranwa ku rubuga rwa Instagram n'aba followers barenga 262,000. Urumva ko akurikiranwe binatewe n'ubwiza bwe n'ukuntu ateye. Twikomereza umwanya wa 8. Umwanya wa 8 turasanga umukobwa nawe ugomba kureba akavuga ati dore ubwiza nkicomokera. Umukobwa uza ku mwanya wa 8 ni Uwikeza Pamela. Uwikeza Pamela waje kumenyekana muri za 2019, yitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda 2019 ariko birangira adatwaye ikamba. Uyu mukobwa yaje gukurikiranwa cyane, ariko noneho bitewe nuko yaje gukundana n'umuhanzi ukunzwe cyane The Ben, nawe uri mu bahanzi ba mbere barenze hano mu Rwanda. Uyu Uwikeza Pamela ahakurikiranwa n'abarenga 438, kandi nabyo tugeranyije bamukurikirana binatewe n'ubwiza bwe, kuko umukobwa arateye none ukuntu kireba mama shenge kiragukanurira nawe akavuga ati ndora umwana ndebera icyana. Twikomereza ku mwanya wa 7 turasanga Urugabe. Ntabwo ushobora kuba utamuzi, ariko nawe arakurikiranwa cyane. Ushobora kuba utamuzi, ariko abamukurikirana nabo baje kudutangariza ko burya afite ubwiza bwivogera mashenge ndebere cyane mana. Umva, icyana gikurikiranwa n'aba followers barenga 148,000. Umukobwa witeje imbere cyane, umukobwa ucuruza imitako y'abakobwa bizwi nka bijouterie. Mana ndebera icyana kuba giteye neza, ari cyiza, gifite amafaranga. Yewe ntacyo mvuze. Twikomereza ku mwanya wa 6 turahasanga Nkurunziza Agi. Uyu mukobwa acuruza imyenda, aho usanga afite shop yitwa Agi Shop. Aho uyu mukobwa agiye akurikiranwa n'abarenga 253,000. Uyu mukobwa kari mwiza cyane wamuvuga wewe abimunsukira ndebera icyana mama ndere nyashi. Abadafite nyashi mujye kwambara mana, abadafite nyashi mujye kwibagisha. Nimwiyange mwana.
nimwiyange ariko hari ibyana biteye twerekeza ku mwanya wa gatanu turahasanga Shadibuza ku mwanya wa gatanu. Ubundi yitwa Shadia Mbabazi, uvu ugira isabukuru ku tariki ya 20 mu kwezi kwa gatanu. Ko tuvukira mu kwezi kumwe twabihuza ramana, ariko ni cyane ntago ari cyana nari ndengeye. N'umubyeyi ufite abana babiri, ariko nawe arimo bakobwa bateye neza mbabarira. N'umunyarwandakazi uza mu ba mbere bakurikiranwe n'abantu benshi kuri Instagram, kubera ko akurikiranwa na miliyoni imwe irengaho ibihumbi 100 kuri Instagram. Aho uyu mukobwa twakita umubyeyi yatandukanye na Medisare, bari barabyaranye abana babiri, ubu ngo akabakondanye ngo na yewe ngo niwo bakurikiranye, bari kubikurikirana kabisa. Uyu mubyeyi rakateye, ndakeka mumuzi nk'abarebye indirimbo yitwa Kinyuma, ko yagazunguje Kinyuma mana. Arateye kabisa, uyu mubyeyi arateye kabisa. Twikomereza ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turahasanga Emeline Uwase Isheja. Uyu ni wawundi ngo wakuruwe ishanga na The Ben, ariko amakuru yaje gutangazwa nuko abantu batangaje amakuru bari bibeshye, kuko uyu ni Emeline Uwase Isheja. Ahubwo benshi bari kubeshya kuri account, bakazana aya mafoto ya Emeline Uwase Isheja bakayitiranya na Kwizera Emeline. Kumbe wakuruwe ishanga na The Ben ni Kwizera Emeline. Nawe kora ateye neza, ahubwo sinzi impamvu ataje muri top 10, ariko wasanga ari mu myanya ya mbere. Mukurikirana ikiganiro. Uyu nawe ngo Emeline Uwase Isheja ni umukobwa mwiza cyane, aho benshi bamwitiranyaga na Kwizera Emeline, kubera ko abakobwa bagiye gusa. Ndebere imiterere mana nacyo mvuze. Twikomereza ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa 3 turahasanga niyo mubyeyi Gentille Noella. Ndebere cyane, uyu ari no mu bakobwa namenye bwa mbere ngewe kabisa, mu bakobwa bateye neza. Namumenye kera da, namumenye bakina muri Papa Sava, ariko nano baracyakina kabisa. Uyu mukobwa uteye neza, yumutambutse noneho utambutse uyu mukobwa atambutse nubirinduke, ushobora gusanga katabima. Ahubwo uzitonde igihe uzaba uri kumwe n'umusheri wa couple, utazibeshye ukabirinduka ugasanga umukobwa muratandukanye kabisa, mwari mwajyanye, kubera ko uyu mukobwa ni mwiza cyane. Ubonye ubwiza bwe watanga iPhone n'imodoka, reka nawe ko nta mafaranga nigirira ra. Ubwo nakundi n'ababandi. Uyu niyo mubyeyi Gentille Noella aza ku mwanya wa 3 mu bakobwa bateye neza. Twikomereza ku mwanya wa 2 turasanga Dabiju Muneze. Ubundi uyu mukobwa yitwa Muneze Rosine, aho byaje kumenyekana ko niyo makuru yaje kuza ku mihanda avugwa ko uyu mukobwa ashobora kuba agiye gukundana na Harmonize. Uyu mukobwa akurikiranwe n'abafollowers barenga ibihumbi 121 kuri Instagram. Uyu mukobwa afite agatubutse yakuye mu bucuruzi. Uyu mukobwa arayibaze kubuteye ufite n'amafaranga. Ndebera umukobwa nk'abo umuhungu, uyu si Imana. Twikomereza ku mwanya wa mbere. Urumva ari nduza ku mwanya wa mbere. Mbere yuko dukomeza, manzo wandebera niba wakanze subscribe, ukanda like kugira ngo n'iki kiganiro kigere kuri benshi. Binkorere mwana, binkorere mushuti wanjye, binkorere mufana, binkorere nk'umuntu mane, binkorere nk'umuntu wakunze ikiganiro. Mwandire like ako kantu, reba ako kantu kakayesi gakande, ubundi be birangiye, ubundi subscribe ko byo ndabizi ubwo birangije. Niba utarabirangiza tubireba kuko aho handitse subscribe utukanda gusa. Wikomereza, uracyari kumwe nanjye Libye Osama kuri Retina. Twikomereza ku mwanya wa mbere turahasanga mbege igikobwa turagisanga. Nangiye kuvugishwa mana. Igikobwa kiza ku mwanya wa mbere, batamvuga nabi ngo navuze igikobwa. Uza ku mwanya wa mbere ni Yolo the Queen. Ni umukobwa mwiza uteye neza, ariko ntabwo ushobora gusanga hari amakuru amuvugwaho cyane. Niyo mpamvu nta makuru mufiteho nanjye menshi cyane, ariko
nzabategura ubundi amateka hano nongeye mbicukumbure mbyinjiremo, kuko kuri retina nibyo tubakorera gusa. Uyu ni uza ku mwanya wa mbere urabona ko giteye mana kirateye. Umva hano kuri retina, nizere ko tutababaje ba nyashiresi mujye kwambara, nyashiresi mujye kwibagisha, ariko simbibashishikariza kuko Imana niko yabaremye, mwiyakire wane. Gutyo ko muteye neza. Uteye neza ntabwo ari ufite ikibuno, ahubwo uteye neza n'uwiyumva kateye neza. Ndabakomeje kabisa. Muracyari kuri Retina TV official. Muracyari kumwe nanjye Lili Biosama. Nakagaruka. Ciao ciao. Shalom.